Urakoze nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nitwa Ayinkamiye Marie Louise, navukiye mu ntara y'Iburengerazuba mu karere ka Ngororero mu murenge wa Nyange. Ni mu cyahoze ari komine Kivumu, prefecture ya Kibuye mbere ya Jenoside. Ndubatse, mfite umugabo n'abana batanu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, nagira ngo mbwire abateraniye hano ko ubuhamya bagiye kumva ari ubw'umuntu wari ufite imyaka 11 mu gihe cya Jenoside. Nari mutoya ariko mfite byinshi nabonye, hari n'ibyo nagiye nsobanukirwa uko nagendaga nkura. Navutse mu muryango w'abana barindwi, abakobwa batatu n'abahungu bane, dufite ababyeyi bombi, tubayeho ubuzima busanzwe bw'abandi Banyarwanda. Cyakora twari dufite umwihariko, twari dusangiye n'abandi Banyarwanda bitwaga Abatutsi, bwo kubaho mu buzima budafite umutekano wuzuye. Mama wanjye yavukaga muri komine Kibirira, aho mu kwezi kwa cumi hagati y'itariki 11 na 15 1990 muri komine Kibirira hishwe Abatutsi barenga 350. Ubwo ni murwo muryango wa mama wanjye wose washize. Ntangira kubona ko tubayeho ubuzima tudafitiye uburenganzira. Ni kenshi cyane nabonaga mu rugo mu ijoro amafirimbi avuga, induru zikavuga, nkabona ababyeyi baratubyukije ukajya kuducumbikishiriza mu baturanyi cyangwa se ku kiliziya cyangwa mu babikira. Ibyo nabibonaga kenshi. Ikindi ni uko mu mashuri kwigagamo, njyewe ishuri nigagamo twari Abatutsi babiri, gukorerwaho umwitozo wo kuduhagurutsa, bavuga ngo Abahutu bahaguruke n'Abatutsi bahaguruke. Ikintu cyanteraga igikomere gikomeye kuko nabonaga iwacu mu rugo twifashije mu buryo natekereza ko ari twe dukwiye kuba turi abantu bameze gutyo. Nagira ntekereza ko hari bibaye ari ibigurwa bagombye kuba barabiguze kugira ngo natwe twibone mu muryango. Nabonaga abandi benshi babarizwamo kandi bikadutera ipfunwe mu bandi. Mu 1994 kwezi kwa kane ku itariki 7 twari iwacu mu rugo mu muryango. Habyarimana yapfuye, ndabimenya nk'uko n'abandi bose babimenye. Cyakoze njyewe sinamenye ingaruka bidufiteho ku myaka yanjye, numvaga ari bisanzwe. Ariko mbona abandi barijimye, mbona ntabwo babayeho, harimo ikintu kidasanzwe. Mu rugo iwacu mu bana barindwi twari duhari turi batanu ku itariki 8 mama wa na papa wacu. Mama wacu we yari yagiye igitaramo kure mu Isengeneza, aho wari urwaye. Jenoside itangira atari mu rugo, byaje kumuviramo amahirwe yo kurokoka arokokeye Kabgayi. Musaza wanjye mukuru w'imfura yamenye ibirimo bitegurwa, agenda n'amaguru yihuta igi gitarama n'amaguru mu ijoro agerayo, nawe byamufashije kuza kuzarokokerayo. Nari mfite mukuru wanjye wundi mukuru, ntabwo yabaga mu rugo, yari yaragiye kwiha Imana aba ahantu bita Mukarange. Uwo munsi wacu mu rugo ku itariki 8 mu ijoro ryo ku itariki 7/8 twari dufite umuryango twari duturanye wabaga ahitwaga Ibweramana. Iryo joro baraye bawisha, wari umuryango mugari cyane. Hanyuma nkangutse mbona iwacu hateraniye abantu benshi, ndikanga barambwira bati kwa ndakubana bapfuye. Mu gitondo papa abyuka abwira mukuru wanjye ati jyana murumuna wawe na musaza wawe mutoya mujye ku kiliziya, natwe nimugoroba turaza kubasangayo. Ubwo yari kiliziya ya Nyange, paruwasi ya Nyange, niho bari barimo kutwohereza. Njyewe nahise mbabwira, ndababwira ngo uwo mwanyemereye njyewe nkajya kwa marene wanjye. Nari mfite umubyeyi wabatisemo, nari maze iminsi mikeya
mbatijwe numvaga ari ahantu mpare ntabwo ari uko nari nzi ko naharokokera hanyuma ndababwira ntwaritse akaba ariho nigira kuko n'ubundi ku kiliziya atari amakiriro yari amabura kindi kujyayo barambwira bati se n'ubundi ntabwo tuzi aho umuntu azakirira nibakureke wigendere navuye mu rugo nzamukana na mukuru wanjye na musaza wanjye mutoya abandi basaza banjye bakuru babiri bari mu rugo bari bagiye kwahura amatungo hanyuma tugeze ahantu twagombaga gutandukanira bagakomeza bajya ku kiliziya nanjye ngakomereza aho yitwaga ngobago aho nari ngiye kwihisha mukuru wanjye arandeba arambwira ati ngaho genda Imana nikugirira neza tugashobora kurokoka tuzongera tubonane ariko ntabwo byashobotse mukuru wanjye ntabwo nongeye kumubona ukundi yakomereje ku kiliziya na musaza wanjye mutoya njyewe nkomereza mu muryango nari ngiyemo mbere yo kunkomeza ubuzima nabayemo aho nari ngiye kamvuge gatoya urugendo rw'abarigiye ku kiliziya nubwo ntari ndi ariko aho nari ndi makuru na yanamenyaga ndetse na nyuma dukomeza gukurikirana kugira ngo turebe ko hari umuntu yaba yararokoye nubwo bitadukundiraga kenshi twumvaga amakuru mabi y'urupfu bapfuye nashoboye kumenya ko bageze ku kiliziya nimugoroba ku munsi ukurikiyeho mukuru wanjye bari bashonje ajyana agasaza kanjye gatoya bajya mu babikira twari tuziranye kuko umuryango wabo ni wo mukuru wanjye yari agiye kwihama Imana bagenda nk'abagiye gusaba ibyo kurya hanyuma mukuru wanjye arugiye urwara agasaza kanjye ngo katamukurikira bavayo agasaza kanjye kaje kurokoka ayo ni amakuru yo yambwiye nyine uko byagenze kugira ngo asigare kubabikira mukuru wanjye yasubiye ku kiliziya ubwo yari arimo na papa wanjye n'abasaza banjye babiri papa yagerageje kubashyira mu miryango ngo babahishe ariko ntibyakunda bahita babazana ku kiliziya nabo aho umugambi wo kubicira wari uteganyirijwe hanyuma babaye mu kiliziya bagerageza kwirwanaho ko bashoye ntibyakunda kubera ko ku itariki 16 z'ukwezi kwa kane nibwo Padiri Seromba wari uyoboye kiliziya ya Nyange yatanze uburenganzira bwo gusenya kiliziya yose kugira ngo bizere neza ko abatutsi bose bari bahungiyemo barangiye kwicwa kiliziya barayihiritse ubuzima bw'abacu bose burangirira aho ngaho ubwo ni njye wari ukomeje kubaho ko nabitekerezaga nari naragiye mu muryango kwa Marene yari umugabo n'umugore umugore wahigwaga umugabo adahigwa umugabo yari umwarimu umugore ari umugrefiye w'urukiko bari abantu bakomeye hanyuma akaba umusozi utari uri hafi y'iwacu hamwe hari muri Ngobagoba ahandi wacu ari Murambi njyewe ntari umwana muto ku myaka 11 ntabwo abantu benshi baho bari banze ariko kubera ko urwo rugo rwari ruririmo uwo mubyeyi hahoraga ibitero buri munsi bazaga kuhatera bakadusohora twese tugahagarara hanze ariko ngera muri urwo rugo umugabo nyir'urugo yarambwiye arabirebye barabibona ko mpahungiye arambwira ati nihagira umuntu ukubaza uwo uri we ujye uvuga ko uri umwana wa yambwiye izina rya mukuru we wabaga i Kigali atujye umubabwira ko waje mu kiruhuko hano muri vakansi hanyuma ndabifata icyakora ntawabimbajije baradusohoraga tugahagarara hanze ku mugaragaro nkabona ibitero byinshi bafite amacumu n'imihoro intwaro zose bakoreshaga umutima ukansimbuka bakaduhagarika hanze twese ariko nareba amasura nkabona ntawe nzi bakinjira mu rugo bagasahura ibintu byose bakabimena bashakamo uwo mudamu bakamubura barangiza bagasohoka bakagenda
urwo rugo n'urugo mfata nk'intangarugero bagerageje guhisha umubyeyi wabo mu buryo bwose bushoboka. Iyo bamenyaga ko ibitero biri buze bararaga ijoro ryose bamugenza bakamubitsa ahantu, hanyuma bwacya byagenda bakongera bakamugarura, yaba ari mu rugo bakirirwa mu rugo, aho ngaho bose abasore n'inkumi bagumagaho mu rugo, nta kindi cyabaga muri urwo rugo. Ubwo buzima twabubayemo, hanyuma igihe kimwe barambwira bati ejo hazaza ibitero by'iwanyu by'ungabo bita ndungutse n'abayoboraga ibitero by'iwacu, baravuga bati nawe uyu munsi barakubona. Bampa umwana twari mu kigero kimwe, ambyutsa nijoro nka saa kumi, bamubwira ahantu anjyana. Twagenze urugendo nk'urw'amasaha nk'abiri n'amaguru, hanyuma tugeze mu nzira batangiye gucya duhura n'uwo mubyeyi nari ngiyeho, dusanga umubyeyi yikoreye amaboko ati abana banjye nanjye bamaze kubica aho mbajyana. Turakata dusubira inyuma, turongera dukora urugendo rusubira mu rugo. Nageze mu rugo mbisikana n'ibitero bivuye gusaka mu rugo bisohoka, nanjye nijerera mu yandi marembo. Ibyo bitero by'uwo munsi mbikira gutyo. Ubwo buzima tububamo tubumaramo amezi agera kuri abiri, kwa kane kwa gatanu. Ukwezi kwa gatandatu ntekereza ko aribwo twatangiye kumva bavuga ngo abantu bahunze inkotanyi, bati mugomba guhunga. Twatinze kuva mu rugo kuko umubyeyi twari tukiri kumwe yari akiriho. Twibaza aho tuzanyura, ariko kugumamo nabyo biba ikibazo kuko interahamwe zasubiraga inyuma zigenda zijya mu ngo zica abantu, ndetse n'amagambo atangiye gukwira bati uyu muryango twarababwiye gukora n'inkotanyi, murambo w'umugore twaramubuze, twarawubuze, banze no guhunga bakorana n'inkotanyi. Hanyuma nyir'urugo aratubwira ati mugende, baduha ibintu dushobora kwitwaza, njyewe bampa ikirago gishobora kuntwikira imbere n'inyuma, hanyuma dukomeza urugendo rwo guhunga nk'abandi. Ariko ababyeyi b'urwo rugo ntabwo baje, umugabo n'umugore baje ku munsi ukurikiyeho. Bageze ahantu bita ku rufungo, bahasanga bariyeri, umugabo n'umugore barabica. Aho twari tugeze urubengera, njyewe nari naramenyereye nyine ko nabaye imfubyi ari njyewe uhari, ba bana twari kumwe nabo, ubuzima bwabo nabo babaye bw'ubupfubyi. Hanyuma aho twari turi rubengera baratubwira bati umukobwa mukuru wari usigaye muri urwo rugo, ubwo ni wari usigaye nyine ayoboye abasigaye, duhura n'umubikira bita Mama Yohani, arambona aravuga ati uyu mwana ati hari musaza we ukiriho. Umukobwa baravugana aramubwira ati se kureba n'ubundi natwe tutamerewe neza, uyu nawe baza kumunyicana wamfashije nawe ukamujyana aho umusaza wari. Mubikira aramfata anjyana ahantu hari imodoka y'abazungu b'abafaransa, nsanga hari abandi bantu badupakira mu iyo modoka badutwikira nk'abatwikira imitwaro. Imodoka iragenda tugenda tutazi aho tuva n'aho tujya, nza kwisanga tugeze ahantu hari ikigo cy'amashuri abanza bitaga ku Rwimpiri. Aho hari icyo bita zone turquoise. Mpageze badushyiramo nsanga barimo barandika abantu. Mu by'ukuri nagendaga ntazi aho ngiye, abantu twari kumwe sinari nzi niba ari Abatutsi cyangwa ari Abahutu. Umuryango nari ndi kumwe nari maze kuwusiga. Umubikira wambwiye ngo ngende nawe ntiyaje, na musaza wanjye akiriye sinashoboye kumubona. Noneho mbona mbayeho mu isi ntazi, nigira hirya nicara ahantu ku ibuye ntangira kurira. Umubyeyi umwanyuraho arambaza ati ese kuri kurira, ndamubwira nti ese ubu ndabahehe. Arambwira ati hangana aho abandi bari bube nawe niho uri bube. Hanyuma nza kubona ko ubuzima ari aho bukomereje, nza no kugira mu gishoho kumenya ko abantu ntiwamenya icyakubwiraga ibintu, nza kumenya ko abantu turi kumwe aho ngaho n'abari abandi Batutsi bakeya bashoboye kuzana nanjye bari guhunga bahungishirijwe aho ngaho. Twari ahantu hari impunzi nyinshi hakurya no hakuno, ariko iryo shuri dusa n'abarimo turi Abatutsi ku buryo twari dufite imbibi tutabasha kurenga uharenze interahamwe zitazimwica.
abantu twabahaye ubuzima bugeze mu byumweru bibiri hanyuma numva bari kumva amaradiyo bagize ibyishimo byinshi bati inkotanyi zifashe igihugu bati turatashye bavuze ngo turatashye umutima numva urongeye urandiye ntangira kwibaza aho njyewe ntashye mu by'ukuri numvaga ninjye uri ku isi njyenyine mu bantu iwacu hanyuma buracyabatwuriza imodoka baratubwira bati mugende twurira imodoka z'abafaransa turagenda cyakoze none ntabwo twagiye badutwikiriye twarabonaga hanze tuhareba hanyuma tugera ahantu badukuramo baratubwira ngo dukomeze imbere tuvamo dukomeza imbere twigiye imbere tubona imodoka ya gisirikare imodoka y'abasirikare b'inkotanyi twinjiramo inkotanyi ziratujyana icyo gihe igikorwa cyahabereye ntabwo nashoboye gusobanukirwa icyo ari cyo cyakoze naje kumenya nyuma yuko hari habayeho ubwumvikane hagati y'inkotanyi n'abafaransa kugira ngo bashobore kurekura impunzi z'abatutsi bari bafite kuba perezida wa repubulika mwarakoze kudukurikirana kudushakisha aho twari turi hose Inkotanyi zatugejeje I Nyabisindu Gitarama dusa n'abatangiye ubuzima aho mpamenyera amakuru y'uko mama wanjye yarokotse nza no kumubona munezero numva uragarutse dutangira ubuzima bwo kwiyubaka musaza wanjye muto yaje kurokoka umusaza wanjye mukuru yagiye mu gisirikare nza kumubona nyuma dutangira ubuzima bwo kwiyubaka mu bikomere byinshi by'upfu by'ubupfakazi hanyuma ariko ubuzima buremera leta y'ubumwe bw'abanyarwanda iduha ibyangombwa nkenerwa kugira ngo ubuzima bukomeze tugisubira mu mashuri turiga turarangiza mfite amashuri kugera ku cyiciro cya gatatu cya kaminuza icyo nize niyishyurira numva ubuzima bwaragarutse nyakubahwa perezida wa repubulika imyaka 30 irashize muhagaritse jenoside kuri twebwe imyaka 30 irashize twongeye kubona ubuzima uyu munsi wa none umwana wanjye mukuru afite imyaka 11 ni imyaka ingana nk'iyo nari mfite mu gihe cya jenoside ahubwo kubera kuvukira ku ngoma kuri leta zitandukanye uyu mwansi umwana wanjye ni muzima ni umunyarwanda muzima niko ajya atahavuga ngo ndi umunyarwanda muzima ukunda igihugu n'abagituye yubatse neza afite ubuzima bwiza utandukanye n'ubwo nabayemo turabashimira umurongo mwiza mwaduhaye wo kubaho nk'abanyarwanda kandi uyu mwanya nsoza ubuhamya bwanjye ndabizeza ko twebwe nk'abanyarwanda by'umwihariko abarokotse jenoside turimo turubaka igihugu dufite imbaraga nyinshi n'umwete mwinshi wo kurinda ibyagezweho kandi tuzabigeraho murakoze dukomeze kwibuka twiyubaka